matariki ya 19 na 20 Gicurasi 2015 umuryango Aegis Trust wateguriye abaturage bo mu karere ka Musanze by'umwihariko mu murenge wa Muhoza igikorwa kimurika bihangano by'ubugeni bishushanije. Ibi bikaba hari hagamijwe kwimakaza umuco w'amahoro. Ahanini iki gikorwa kikaba cyitabiriwe mu rubyiruko cyabereye ahakorera ikigo ndangamuco n'imyidagaduro cya Musanze. Umwe mu bakozi w'umuryango Aegis Trust Rwanda wateguye iki gikorwa anatubwira impamvu ziri muri kabihangano hirya no hino mu gihugu. Nitwa Maurice Kwizerimana, abandi umukozi muri department ya y'urubyiruko muri Aegis Trust Rwanda. Iki gikorwa kikaba ari igikorwa cyabanjijwe n'ibindi bikorwa bibiri by'ingenzi ari nabyo bigisobanura. Igikorwa cya mbere cyari guhugura kongera ubumenyi abana baturutse hirya no hino mu gihugu, urubyiruko ruri hagati y'imyaka 15 na 23, akaba ari urubyiruko rusanzwe rufite impano cyangwa se rufite icyiyumviro mu bijyanye no gufotora no gufilima. Bakaba barahuguwe, bakaba barongererwa ubumenyi rero mu bijyanye no gufilima kugira ngo bajye iwabo aho baturuka hirya no hino mu gihugu batuzanire inkuru zubaka amahoro, ibyiyumviro by'abaturage aho bari hirya no hino mu gihugu ku bijyanye no kubaka amahoro. Ikindi ku bari bagiye gufotora nabo bifashishije ubumenyi bari bahawe bwo gufotora mu gufata amafoto meza kandi afite ubutumwa ku nsanganyamatsiko ivuga ngo amahoro n'umuco nk'inkingi y'iterambere rirambye. Nyuma yaho twakomeje ikindi gikorwa cyiswe National School Competition. Ni amarushanwa ku bigo by'amashuri, akaba ari amarushanwa mu mivugo no gushushanya hifashishijwe amarangi ndetse no gushushanya hatifashishijwe amarangi. Ayo marushanwa akaba yari agamije guha urubyiruko muri rusange umwanya wo gutambutsa ubutumwa bwabo bifashishije ubutumwa bw'amahoro bafite bifashishije impano bafite mu gusiga cyangwa mu kuvuga imivugo ndetse no gushushanya. Bikaba byarabaye hagakorwa ukagenda duhitamo ababaye aba mbere ku rwego rw'ishuri, ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'intara, kugeza ku rwego rw'igihugu. Hakaba haratsinze abana batandatu, batatu mu mivugo na batatu mu gushushanya. Abana babaye aba mbere bahembwe laptop, imashini zibafasha mu gukomeza kwiga ndetse n'amafaranga azabafasha kwishyura ishuri. Uwa mbere hawe laptop n'amafaranga 150, uwa kabiri ahabwa laptop n'amafaranga 100, uwa gatatu ahabwa laptop n'amafaranga 150. Imivugo iri hano, ibishushanyo ndetse n'amafoto ni amwe mu byagiye bitsinda ku rwego rw'igihugu, ariko impamvu ari byo twifashisha kugenda tubimurika hirya no hino ku by'umwihariko tukaba twarahereye muri Musanze, kuko ariho twari twateganyije umwaka ushize twari twararonshingiye mu ntara mu mujyi wa Kigali. Duhitamo kongera kuronshingira mu ntara y'Amajyaruguru muri Musanze bitewe n'uko twari tuhiteze umubare munini w'urubyiruko, kandi ni nawo twabonye koko urubyiruko ruri mu mashuri n'urutari mu mashuri. Ariko impamvu nyamukuru ituma dukora icyo twakwita imurika bihangano rigendanwa twifuza kuzajyana mu turere 13 dusigaye mu gihugu, ni ukugira ngo bwa butumwa bwatanzwe n'umwana aho yari ari hirya no hino iwabo bwabashije kumva n'abantu bo mu karere k'iwabo, ariko mu tundi turere nabo bagira amahirwe yo kumva bwa butumwa. Ni ugufasha aba bana gutambutsa mesaje yabo ya bari bakoresheje mu buryo bwo guhanga, yaba kuvuga imivugo cyangwa gushushanya, ariko tukaba twifuza ko ubutumwa bwabo bwagera ku bantu benshi bashoboka hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo.